Uko kumuca inyuma ahubwo ari nka reflet, ni indorerwamo ye ko we yica inyuma. Yica inyuma iyo adahagaze iruhande rw'ibyifuzo bye ngo abashe kubivuga relation igitangira. Yica inyuma iyo ajyanwa ahantu no mu bintu bidahuye n'amahame ye n'agaciro ke. Yica inyuma, yiciye inyuma iyo agiye muri za situation adahabwa umwanya kandi akeneye umwanya, aricyo cyifuzo cye. Mbere yuko ushaka yuko bataguca inyuma, ubanze wige kwibwiza ukuri, kuko uko ukomeza ngo sinshaka yuko ngo nzakora ku buryo batazanca inyuma, ngo sinshaka, ngo buriya bwoba sinshaka kubwumva, nta muntu ushaka ko nca inyuma, niko bizaba, kuko nta kintu gihinduka. Mu gihe mu bwana umuntu ashobora kuba yarigishijwe ngo ugomba guceceka, ugomba kubaha buri wese, kandi abagabo si abo kwizerwa. Kubaha buri wese no kujyanwa mu bintu bidahwanye n'uwo uri we bihuriye agana hehe? Ese urabisobanukirwa neza? Umugabo ni umutware, ugomba guceceka. Ese umugabo ni umutware? Iyo umubyeyi abwiye umwana ngo umugabo ni umutware, nibyo kandi koko. Iyo abwiye ngo umwana ni umugabo ni umutware, ugomba guceceka, niko zubakwa, iso aca inyuma. Ibyo uwo mutwaro, izo nteruro uko ari enye, umwana azisobanukirwa gute? Umugabo ni umutware bisobanuye iki? Niko zubakwa bisobanuye iki? Kubaha umugabo bisobanuye iki? Ese guceceka, umuntu aceceka iki? Aceceka ate? Nshuti zanjye, hari ikintu nifuza kurangirizaho. Ubundi imibanire ikwiye kudufasha, n'ikibereyeho, ibereyeho kudufasha kwisobanukirwa, ikatwigisha kwikunda, kubasha kwikunda ndetse no gukunda wa mugenzi wacu. Imibanire idufasha gukura, njyewe ubwanjye cyangwa wowe ubwawe, ndetse igafasha wowe na mugenzi wawe gukura. Iyo ucibwa inyuma, garuka kuri wowe, wibaza uti ese birashoboka yuko nica inyuma? Ibi bintu ndi kuvuga, uru rugero natanze, abari mu rushako rwangiza hari byinshi basobanukirwamo. Kuko Kuko ibintu byose ni gutyo, kugira ngo bizajye mu rushako rwangiza ni gutya bitangira. Umuntu adahagarara ngo abanze mu gihe cya mbere avuge ibyifuzo bye, kandi arebe mu myitwarire uwo muntu afite niba koko ibyifuzo bye bisubizwa atari ku magambo. Ngicyo ikiganiro nateguye uyu munsi. Musangize bagenzi banyu, nabo kiraza kubafasha kandi kizabagirira akamaro.